Ya, twagiye mu nama y'abarejime turi mu biro bye, bari kuvuga English nyine. Bemeza n'amafaranga. Bari kuvuga Natwe English turi mu kwemera nama kandi- kabisa. Noneho bakajya babaza Vestine ati: "Wandike ibiryo nyine ukunda." Akavuga, none baramubwira ngo in general, ngo nini. Ntiwambaje ngo cassava ni iki? Nta nubwo ntaryo. Ngo yams ni bari shama nabyo wambaje. Ntabwo Yams. nabikubaza, nta nubwo twe twicaranye. Dore ngo mbaje ngo cassava Hagati ni iki? yacu hari harimo umuntu umwe, noneho baramubwira ati ngo mwandike ibintu murya, ngo ariko ngo mutarya in general. Bitanga se ubwo arandika ku papuro in general, arandika. Noneho hari ukuntu bajya kuzana lisite ngo twiyandike, ukabona yanditse kuri lisite ngo Vestine Dorcas, agasinya, bakabura umuntu kari ngo ninde wabuze, bakadushaka akatubura, yanditseho ngo Vestine Dorcas. Niba babona n'amanota bazasohora icyarimwe. Na bose ngo barambwiye ngo wafunzwe, ni na mwarimu wanjye yabimbwiye, ndaseka gusa, nta kindi, ntacyo warenze gusa, nta kibazo. Babuze ko natwite, ntari mbese wakora iki? Njye ikintu nababwira, nibajya bajya no kwandika ku bintu, bajye bareba umuntu turi kwandikaho akora iki. Mujye mwibuka ko turi abaramyi, turi abantu baririmba indirimbo z'Imana. Ntabwo ari byiza ko ufata umuntu w'umuramyi ngo ugende umushyire ngo indagara atwite, wandikeho amagambo nk'ayo ngayo. Shaka ayo mafaranga azaguhaga amanyabo. Ni ukuri, tujye tunakizwa, unavuge ngo ubu butunzi ndi gushaka buri kunyobora mu nzira y'ubugingo. Ushobora gushaka ubutunzi ukabura Abantu bose ubugingo. ntabwo bashaka ubugingo.